Mukomere, mukomeze kugubwa neza, abakunzi ba Rubavu Buy and Sell, aho muri hose turabasuhuje. Tubifuriza gusoza umwaka neza, dore turegereje, tugeze mu mezi ya nyuma y'umwaka. Mukomeze mugubwe neza cyane kandi mugura ibibanza n'amazu mu mujyi wa Rubavu, kandi mukorana natwe Rubavu Buy and Sell. Murakoze cyane. Uyu munsi rero turi kubereka inzu ya makeya cyane, miliyoni 10, mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Rubavu, aho bita i Kanembwe. Iyi nzu rero ntigucike rwose. Iyi nzu ni miliyoni 10, iri mu kibanza gifite metero kare 300, ni metero 15 kuri 20. Hari abagiye badusaba inzu za make ziciriritse rwose, dore ngizi tuba twazibazaniye. Yaba n'izihenze nazo turazifite, za menshi z'abifite mu kizungu i Rubavu, cyangwa ibibanza bikora ku mazi. Iyi nzu rero ntigucike, ni imari, iri kugurishwa miliyoni 10. Ikibanza ni kinini, metero 15 kuri 20, ubuso bwa 300. Ni heza rero, iri muri santere ya Kanembwe, hafi y'akabari bita Bambino. Iyi nzu niho iherereye, urumva ko ari ahantu heza cyane. Mutugane, muduhamagare nka Rubavu Buy and Sell, ubundi tuyibagezeho. Ikindi ukore subscribe wowe udusuye bwa mbere, ukande no kukazogera kugira ngo nitujya dushyiraho video y'amazu n'ibibanza bigurishwa i Rubavu ujye ubibona mu ba mbere. Na sharinge kugira ngo n'abandi n'inshuti bose babone.